Bavandimwe Kristo Yesu akuzwe. Inyigisho y'icyumweru cya 13 gisanzwe umwaka B kwa 2027 ikamena umwaka wa 2021. Amasomo matakatifu turije jambo ry'Imana yaduhitiyemo kuzirikana kuri iki cyumweru. Isomo rya mbere turasanga mu gitabo cy'ubuhanga umutwe wa mbere umurongo wa 13 kugera ku murongo wa 15, umutwe wa kabiri umurongo wa 23 kugera ku murongo wa 24. Naho Zaburi dufasha kuzirikana isomo rya mbere ni Zaburi ya 29. Isomo rya kabiri turasanga mu ibaruwa mutagatifu baruwa kabiri mutagatifu Pawulo yandikiye Abanyakorinti umutwe wa 8 umurongo wa 7 wa 9 na 13 kugera ku murongo wa 15. Naho Ivanjili ntagatifu ni yanditswe na mutagatifu Mariko umutwe wa 5 umurongo wa 21 kugera ku murongo wa 43. Bavandimwe, urupfu ntabwo ari igitekerezo. Abe umukungu, abe umukene, abe mukuru cyangwa umwana, abe washatse n'utarashatse, bose ntawe rutinya. Uyu munsi twumva ibirori by'abahimbaza isabukuru y'amavuko, nyamara bwacya tukumva abari mu gahinda batewe n'icyago cy'urupfu. Urupfu rero ruriho, turubona rudutwara abacu, ariko natwe niho tugana. Nyamara Imana yari yaremeye umuntu kudapfa kugira ngo azabeho iteka yibanire nayo. Urupfu rero ni ingaruka z'icyaha nk'uko tubisanga mu gitabo cy'Intangiriro. Ni icyaha cyaremye urupfu, kirwinjiza ku isi maze kiruhatuza. Ntawabishidikanyaho rero, umuntu wese Imana yaremye akabaho igihe kiragera akarangiza ubuzima bwe hano ku isi, ahubwo akarangamira ubuzima buzima kandi buzahoraho iteka hamwe n'Imana Data umubyeyi wacu, kuko ari umugenga w'ubuzima. Amahirwe yacu ari muri Kristo honyine. Muri Kristo gusa niho umuntu aba ashobora kurokoka urupfu, akazuka, akongera gusingira ubuzima bw'iteka akomara ku Mana yamuremye. Ibi turabisanga mu Ivanjili ya none, aho Yesu Kristo akiza umukobwa wa Yayiro, akamuzura, akamukura mu rupfu, akamutuza mu buzima bw'iteka. Dukwiye guhora dusingiza Imana Data, kuko muri Kristo yadusangije ubukungu bw'ijuru burimo ukudapfa. Natwe kandi abarokotse urupfu rwa burundu tubikesha batisimu twahawe, duhamagariwe kurukora benshi bakomeje kwinjira mu rupfu bivuruguta mu byaha ndetse n'ingeso mbi z'amoko yose, nk'uko isomo rya kabiri ryabitubwiye. Bavandimwe, urupfu ntawe rutinya. Abe akomeye cyangwa yoroheje, abakize cyangwa asakennye, umuntu yaba akomeye nka wa mutware w'isengero witwa Yayiro, yaba se umukene nka Lazaro, bose ntawe rutinya, buri wese bamugenderera. Ntacyo waha urupfu ngo rwihutwara. Niyo umuntu yemeje kuba umugaragu warwo akica abandi, nawe ni umurebera izuba, kuko birangira rumuhitanye. Ntirunyurwa, ntiruhagwa, kandi ntirumenyerwa. Abahanga b'isi ndetse n'abahebwe bayirimo babuze ibyo baruha ngo nibura rureke kubatwara, rureke gutwara ababo, biturire ubuziraherezo mu byiza by'isi baganjemo by'akanya gato, aho runabera kaga urupfu nakoresha ibyo bihangange by'isi maze
bikarubera abagaragu bangiza ubuzima bw'abandi. Ayo mafaranga, ubwo bwenge, iyo myanya n'ibyubahiro bicayemo, bamwe bikoresha batora amategeko asakaza urupfu hirya no hino, nko gukuramo inda, kubana n'abantu, kubana kw'abantu bahuje ibitsina, inzangano, igitugu, iterabwoba, ndetse n'ibindi byaha. Bavandimwe, twaremewe rero kuzajya mu ijuru uruhare rw'Imana. Iyo tugana ku musozo w'indangakwemera kiza gatolika, duhamye dushize amanga ko twemera isuka ry'abapfuye ndetse n'ubugingo bwo mu gihe kizaza. Mu guhamya ibi, ntabwo tuba tugamije kwiramamo akanyamuneza imbere y'icyago cy'urupfu kidutera ubwoba, ahubwo ibyo tuba duhamya ni ukuri. Isura mu ijuru rya Yesu Kristo ryazamuye kamere yacu, maze tugira uruhare mu ngoma y'Imana. Imana ni urukundo, si yo yaremye urupfu, nk'uko ijambo ry'Imana ritubwira. Duhoraho ntabwo yifuza urupfu rw'umunyabyaha, ahubwo ashaka kwisubiraho agakira. Yatumiye kubaho no gutanga ubuzima. Uwitwa umuntu wese afite umuhamagaro karemano kandi ntavuguruzwa. Ahamagariwe kubaho ndetse no gufasha abandi kubaho. Iyo umuntu ashatse kubaho ariko we akavutsa abandi ubuzima, nawe bituma atakaza ubwe. Imana yemeye umuntu kudashanguka kuko yaremwe mu ishusho ryayo bwite. Nyamara kubera icyaha, umuntu yuguruye amarembo urupfu rwinjira mu isi, bigarurira abayobotse umutware w'urupfu ari we Sekibi. Urupfu tuvuga ni urupfu rwa roho, rutwambura ubuzima bw'iteka twaremewe. Icyaha nicyo kidukurira urupfu rwa burundu, cyangwa se urupfu rwa kabiri arirwo urupfu rwa roho. Urupfu rw'umubiri rwo ntacyo rwari rutwaye. Iyo umuntu adacumura n'ubundi yari kunyura mu rupfu rw'umubiri, nko gusinzira cyangwa guhumbya gato, ntiyigere ashanguka agahita yicura yinjira mu ikuzo ry'Imana Data. Icyaha cyatumye n'urupfu n'umubiri, icyaha cyatumye n'urupfu rw'umubiri rutari rugize icyo rutwaye, kuko ari inzira umuntu yagombaga kunyuramo rutera ubwoba. Cyatumye urupfu narwo ruba umuzigo kuri twebwe. Iyo ruje ruzana n'ububabare bw'umubiri, byongeye kandi runyura no mu byo twibwiraga ko ari ubukungu bwacu. Bavandimwe, twakwibaza tutihenze, tukisuzuma cyane, tutise ni he twanyura ngo turokoke urupfu duture mu buzima bw'iteka. Hari ikivunge cy'abantu biyemeje guhomboka kuri Yesu Kristo, kuko muri we babonamo icyanzu nyabuzima cyo guhonoka urupfu. Mu yandi magambo, abahuye na we bagize batwasanga n'ubundi nyagasani, uko ari we ufite amagambo y'ubugingo bw'iteka. Aza ariko ku rupfu rwa burundu bakabaho iteka, n'abemera kwegera bagasanga Yezu bagatura muri we kandi bakabeshwaho na we. Abazarokoka ni abakora nka Yayiro, bakitsa imirimo yabo, bakajya gusenga, bagaca bugufi, bagasiga amakuzo y'isi, bagapfukamira Yesu Kristo, bakamushengerera, bagatakamba. Abazarokoka nabibuka gutakambira abandi, bagahuruza Imana nka Yayiro wiyibagiwe agatakamba kandi agatabariza umukobwa we. Ari urupfu rwa Yesu Kristo, ninde ari urupfu na Yesu Kristo? Mu by'ukuri ninde ufite ububasha? Yesu Kristo yararutsinze, yacaga guhinguye izarwo, maze igihe azutse ava mu bapfuye atangariza isi yose ubuzima buzira kuzima. Yesu ni wenyine uca mu mirongo yacu,
agatusubiza ubuzima bw'iteka iyo twagiraga ukwemera no kudacogwa mu isengesho. Ukwemera dusabwa kugira ntabwo ari ukwemera kw'ikivunge. Bakristo bavandimwe, urugendo rw'ukwemera ntabwo ari intambwe umuntu atera rimwe nzima. Ni urugendo rwa buri munsi dukorana na Yesu Kristo. Yaba twarengaga ukwemera kw'ikivunge cyangwa se kw'ikigare, maze ukwemera kwa Kiliziya kukatugira ubwacu. Yaba twemera Yesu Kristo tukihurira nawe koko, tukamwemerera, tukamukora nk'uriya mugore ivanjiri yatubwiye. Yaba twarengaga ikivunge kidukingiriza ntitubone Yesu Kristo, twakagize burundu, twagakize burundu, maze isoko iturimo y'ubukozi bw'ibibi, ubugizi bwa nabi, isoko y'urwango, isoko y'irari ikatuvamo burundu. Bakristo bavandimwe, nimucyo dusaba Imana tubikuye ku mutima. Tuyisabe kugira ngo iturinde kubera abandi cya kivunge kibi gikingiriza abandi ntibabashe kubona Yesu Kristo, ntibamukoreho ndetse ntibabashe no kumugiraho ngo baronke ubuzima bw'iteka. Tumusabe kandi ngo tubashe kumenya ikivunge cyangwa se ibivunge byateye bigamije kudutandukanya nawe. Nitubimenya tubashe kubyirinda, ndetse bigere n'aho ibyo bivunge tubihindura nabyo bikamenya umukiro ukomoka kuri Yesu Kristo. Nyagasani Yesu nabane namwe. Mwari kumwe na Padre Prosper Nyonagira, umupadiri wa Diyosezi ya Kabgayi, ukora ubutumwa muri paruwasi yisunze Mutagatifu Andereya i Gitarama. Wowe wabonye ibyagukicecekera ukabyihererana, uzi kuzabitsinda.